Anya Leonidas yararimo avuga ko agiye gukora urutonde ngo rw'abahowe amakipe ngo niwe mutagatifu mukuru rwose. Wahowe ikipe rwose ibyo ntacyo bivuze cyane ariko na Faustino nawe yajemo arabeshya se aya nagabeshya ubwo yagiye kwiba ko icyo utamushinje ubusambo nabivuze ubwira garuka subire kwivuka rega kugira oya na bacimye ko se mutanga zagiye iri kumwe n'abareyo ntuvuga uti mbakundiye uko nagira inyota bambwiye ko kimenye yambwiye ati ndacyura intama yazimye sinagiza sinagiza sinabona yanyandikiye ubwo nawe naza kumubwira ati cura intama ariko rero yari yambwiye no kumucyura sinzo hantu waburiye oya ngomba gutaha hanyuma rero abantu bamaze iminsi bari kwibaza bati yego ikipe y'igihugu amavubi iri gukina ariko se abantu baraguma mwicura burindi ryo kubura imikino ya shampiyona inzego zitandukanye nazo icyo kibazo zirakibaza ariko nizo zakagishakiye umuti ibi byaturukaga herero ibi byaturukaga kukuba ikipe y'igihugu ifite imikino myinshi haba muri uku kwezi kwa cumi turimo ukwa cumi na kumwe yewe n'ukwezi kwa cumi n'abiri kandi tugakurikiza ukuntu ikipe y'igihugu umutozi yagiye kwitegura ndetse ubwo na ministeri na Ferwafa mbashyiramo bose barinwigiriza bakavuga bati ikipe y'igihugu ikeneye iminsi myinshi yo kwitegura nyamara tukavuga tutariko se mufata iminsi myinshi mutandukanye n'ibindi bihugu byubahiriza amategeko FIFA yashyizeho yuko mbere y'iminsi itanu aribwo abakinnyi bagomba gusesekara mu makipe y'ibihugu bavuye mu makrebe yabo mwebwe mufite umupira wundi wihariye utari uwukinwa ku isi ya Rurema ubwo rero twarabwo ni nabwo Rwanda Premier League yanyuzagamo itangazo ikavuga iti kubera ngo imikino y'ikipe y'igihugu ishaka iti yo kuzajya muri cane aho Rwanda rugomba kuzahura na Djibouti bagatangira bavuga ko imikino ku itariki 19 na 20 ikuweho bitewe niyo myiteguro y'ikipe y'igihugu noneho twebwe tugakurikiza tutese ko no kuri no uretse uwo mukino 25 n'esheshatu no kurebye iriko harundi kuri 11 hakaba harundi 19 hakaba harundi wakomeza ukagenda muri ayo minsi hakaba hari indi iyo shampiyona y'u Rwanda yo izakinwa ryari ubwo rero bitewe no kwi no n'ijwi rya rubanda amakipe yose yarahagurutse aravuga ati bintabye bisibyo hari amakipe adafite abakinnyi mu ikipe y'igihugu nimutureke twikinire tubirangize ibyacu kuko ntituzakomeza kwicaza abakinnyi bahembwa badakora nimureke twikinire ibyo bindi byanyu muzaba mubigaruka niyo mpamvu rero kuri uyu wa kabiri hatumijwe inama y'igitaraganya ihuza amakipe 16 n'izindi nzego zitandukanye ubwo yaba Ferwafa yakagombye irabirimo n'abayobozi ba Rwanda Premier League yewe amakuru mfite nuko n'uwo muri ministeri bamutumijemo kugira ngo bigire hamwe uburyo ki shampiyona yakomeza mukanya ku isaha y'itatu igikwiye nuko ariko ikomeza gisubiza abantu bitezemo nuko irekomeza ukumva ko shampiyona yakomeza yego ngenga bihiragoranye yo twavuga byose ibyo ministeri yabonye nawe bicicikana hanze ibona ko ikomba kugenda kuri karandiye mpuzamahanga kuko umupira wo mu Rwanda si wonyine uzagenda kuri karandiye mpuzamahanga ahubwo uretse agashya kawo kagenda kawugiraho FIFA iba yabibaza na CAF bakagira ku marushanwa mpuza bakagira uburyo karandiye igomba kugenda ikurikije amarushanwa mpuzamahanga ubu rero niya minisiteri yabonye impungenge z'abanyarwanda avuga ati amakipe tuzabajya duhemba abakozi badakina ku ishampiyona bigaragara ko utaramutse ushyizemo ino mikino mo hagati ahangaha ko bishobora kuzarangiza shampiyona yongeye kugaruka u Rwanda rubonye igiti cyo kujya muri cyane shampiyona yongeye kugaruka mu kwa kabiri cyaze mu kwa gatatu iyo ngibyo amakipe azabaye hate abakozi abo ngabo bazameze nk'abari mu shomaje tekinike mu kwa gatatu rega cyane mwe izakinwa mu kwa kabiri narabibabwiye no muri mushaka kubyumva cyane izakinwa mu mpera z'ukwambere bishyira mu kwa kabiri ubwo rero abenshi bakabona ko byashyira intungenge minisiteri yarabirebye ibona Rwanda Premier League ireba na Ferwafa iravuga ati kambatumize turebe ko twashyira hamwe kugira ngo ibyo bikorwe ariko bikaba n'amahire rero nidasi umutoza ajyaga yitwaza avuga ati ninjye gukina hanze urumva uyu mutoza amavubi igihari ni uko Djibouti ishobora kuzakirira mu Rwanda ndetse nawe ngo muri gahunda ze yateganyaga ko abakinnyi azabambwira atarike ku wa mbere kugira ngo basubire mu myitozo nyuma y'ikipe imace y'ikipe y'igihugu ubwo rero hari ibiganiro hagati ya Ferwafa na Djibouti Djibouti mo wati mudufate en charge tuzi Kigali dukine namwe Ferwafa nayo iri murabaza umutera ngo wa ministere niba koko yabikora aho ni waje mu biganiro bwa gati ya Djibouti n'u Rwanda kuko Djibouti sango yakira muri Maroc ubwirawo gira ati tugo mutujyane mutugiye muri Maroc namwe muvunike yego hari ya round ya mbere
nabwo nyine bareba mu standard y'ikombe byo bivuga standard z'ibivuga barazikurikiza gusa gihari nuko wenda tutitaye no kwicyo cya Djibouti tutitaye kuri icyo cya Djibouti biravugwa ko amakuru ashobora kuza kuvamo ari uko championa mu cyumweru gitaha Junior yari igomba gukina urumva ikindi igashyirwa muri weekend cyangwa mu mibyizi oya mu mibyizi ryari kuwa kabiri no kuwa gatatu oya izakina muri weekend kuko wa mbere bakinza kandi muri weekend ari Djibouti oya iyi weekend bishobora kubanza yo hino urabona ko ingi nta kizaba kuko abantu bavuye muri iyi ntibakina urabyemye bakina muri weekend ya tariki 19 byagorana ariko bakina none sa makipe ntari kwitoza amakipe ari barakina matches za gifite ikipe za kina 20 hagati ya 25 na 26 indi muri mu byizi nako byangura niba abantu uyu buturi kuwa kabiri none se amakipe yamenyesheje sibyo sa masaha 72 harimo itangaza ejo bundi ryakuyeho jurune oya amasaha 72 nange nemera kwijurune yakinwa oya gukinwa izakinwa kuko nubundi mu mitwe ya makipe harimo ko nubundi bakomeza gukina hamwe niyo deal ya mutangazaji wenda birashoboka se oya nabwo Djibouti yabakira mu Rwanda tariki ya 26 biri kuvugwa kuwa kabiri cyangwa se mu cyumweru oya nabwo Djibouti yabakira muri yo weekend ya tariki ya 26 niyo byaba ari bivugwa ahubwo twasaba ko ijune yakinwe muri weekend nibyo oya abakinyi bakava mu makipe y'igihugu poste abakinyi bavuye mu kipe y'igihugu sibyo nkuko bateguraga match ya 19 n'abaturuka hanze wenda bagiye mu makipe n'amakipe adafite abakinyi benshi mu makipe y'igihugu ejo kuwa gatatu no kuwa kane baba bahageze bose nyina ariko ayo nafite abakinyi bakina mu zamahanga afite abakinyi mu gihugu gutarya kwa gatanu ya kimwe mutangazaje ariko nibwo kizura azuza ni yano reza misa wowe uzanye muri Japan n'urese si igitekerezo cyane urumva wowe uraza n'ibyumviro byawe urumva weekend ya missing ariko se buretse munsi none nduruzanye oya mavubi akinyi uyu munsi kuvejo kugira kwa gatanu ari missing nubundi niyo Djibouti niyo bari kujya muri Djibouti nkuko twari twabivuze twari twavuze tuti Djibouti si ikipe yo gutuma umunsi jurune cyangwa se ikinwa cyangwa se mikino ikinwa yo kwitegurwa icyumweru cyose yego yo kwitegurwa icyumweru cyose ubwo rero ririya tangazo basohoye niba nabugabo batiyizeye urumva yego niba bari bwongere nyine bagasuhura irindi ubwo oya ariko tugendere Leonida kucyo mutangaza ajya avuga wangiye cyo mvuga ese bakinye muri weekend hari cyo bitwaye wowe bara kandi nibyo bishoboka kuruta kuzakina ikipe ifite match muri weekend y'igihugu nanjye nakubajije nubundi iyo baza gukina iyo baza kugumishaho iyo bataza gusohora riri yatangazo ryo mu cyumweru cyashize yego baza gukwepa match yari yonape iri kuba unagari yateye ikibazo niba rero ari abakwepye beza Bujora bari kwepa byose. Niba ari abakwepye beza. Iyi tariki bi yishyiraho imikino kuko nubundi. Barasubizaho jurune. Turabereka ko ba ari abantu bari aho ngaho bishyiraho jurune. Oya bashyiraho jurune bisanzwe. Ngewe aho bayishyiraho hose. Gasogera ngo bahura na APR bugesera gutyo. Urumva? Paka kugira ku wa mbere. Kubera ko iriya match irimo ikibazo. Ntabwo ariyo bahita bavuga ngo hakinwe iyi match ahubwo nibashyiraho jurune ekipe zose zikine. Ngo ni ikibazo gihangayikije amakrebe yose. Icyo nkubwira nyine jurune yo uko byagenda ngo rero ngo yakwitwaza iki yahitamo gutigeza yitegura reka yayikina ntitwabonye ko iki ishaka ari amafaranga kurusha ibindi gusa oya ntibashyireho jurune bisanzwe bavuge bati umunsi wa gatandatu wari bukinwe ntukinwe reka njye cyo nzi cyo urumva icyo tubashyiraho nta nubundi byanze kunze hari ibyo bafite kuko inama nubundi se twe twababwiye ngo bayikureho ngo twebwe twumvaga bakakumye kuba bayikumishaho biza kurangira bayikuyeho ariko uko byagenda kose nicyo nkubwira mu biva mu nama y'iyi saa tanu biri kuvugwa ni uko byo bemera ko shampiyona igomba gukomeza wenda aho bakaza kumubwira ngo se irakomeza jurune ya gatandatu turayikina muri iyi weekend cyangwa turayishyira mu ntangiriro z'icyumweru gitaha icyo nicyo kiriho turayikina muri weekend cyangwa turayishyira mu ntangiriro z'icyumweru gitaha kuko Faustin nubwo umbwira ngo amakipe wenda yakina cyangwa se ngo ari no kwitoza ariko ashobora kuba nyuma yo kubona ririya tangazo uburyo kibafashe ko imikino igomba gukomeza bakitoza atari ko bari kwitoza sinzi icyo ni ucyemera ni ukuvuga ngo iyo uzi ko umukino uhari hari umukino ku munsi runaka uko witoza si ko wakwitoza uzi ko cyangwa se utekereza ko uwo mukino bawukuyeho icyo cyo turacyemeranya ijana ku ijana ntabwo uko imyitozo yakomezaga bazi yabaga bazi ko umukino uzakinwa ku itariki 19 na 18 na 20 ariko ubu bari gukora imyitozo bavuga bati itangazo riwukuraho twarabibonye ubu hari abigendeye
hari abagiye kwinywera, hari abisibira, hari abayobozi nabo badatekereza ko iyo juru nizakinwa batakita ku makipe yabo. Ariko Leonida ubimenyeshejwe kare, ubimenyeshejwe niba rero bari bushobore guhita bakabaga abakinyi babo ku ruyu wa gatatu kuko uyu munsi ubwo bubo washize ku wa gatatu bakaza mu myitozo iri serious ku buryo ku wa gatandatu no ku cyumweru bakina, aho niho niba abayobozi b'amakipe nibaza gusanga bari bubishobore iyo juru ne barayikina. Kandi abayobozi b'amakipe bifuza ko champion igaruka, baye barifuza kwita kwigaruka, ariko nanone kugaruka mu buryo bakajagari. Se ikibazo mu kugaruka muri icyo cyumweru gitahareho ni dasu byumve neza ikipe y'ugiza bifite match mu buryo bwegereye hazaba ari iminsi ibiri yonyine kugira ngo match ishize ku wa kabiri uvuga bari no ku wa gatatu ikipe y'ugiza yakwitoza ubwo ku wa kane gusa ku wa gatatu namyitoza ibiri izakina ku wa gatandatu nyina nicyo mvuga oya champion igomba kuba muri ibiki nibajya mu nama nkuko ibyo bashyizeho n'ubundi bitari bihuitse barashyiraho nibindi bishobora kuba bihuitse cyangwa se nibiye bihuitse bazimutse ndi oya bidakuraho ko dutanga ibitekerezo ibyo watanze byamaze iki ibyo watanze bakoze iki ariko se bayishyize muri wike wowe bayishyize muri wike n'igisubizo cyakuye ubuse igihe wahoze uvugira ibya peri ntabwo ejo wavugaga ngo byagiye kumwe oya mutangaza ntacyo bintwaye none se bitwaye cyandi makindi ndikwibaza niba ari byo biri bube nibyo biri bube kuko amasaha 20 kubera korega nitujya no kureba izindi championa n'abaturage n'abaturanye Tanzania barakina weekend. Namategeko. Uganda barakina weekend. Na logique na ubikize mu. Namategeko ari mu cyongo Ferwafa. Bakumenyesha mbere y'amasaha 72 y'umukino. Ne twabikubwira gahariya wijuje. Yari. Yari ari sinyatira kamarade. Oya haraho twabivuze ntiwabye. Oya yari sinyatira kamarade. Na tegeko ri hari. Oya sinyatira kamarade yari. Waravuze uti ngo. Yani ugwindwa kuri ya yani juru ntoza ni match amizizikirarane. Ntaga ari match ya uyu munsi wa juru. Oya yari iminsi yo kuvuga ngo uwagiye hanze. Ndakurahiye urumva. Uwagiye hanze bakamumenyesha umukino. Yageze mu gihugu. Oya ibyo nari kwemera ariko nakubwiye ko kipe ya urambeshyera. Icyo kintu nacyo kwemereye ntakubwiye misa iyo masaha 72 arimo wemereye kuza gakina cyane n'uko nta jwi dufite kandi twese tubyemera nko twarabikubwiye ntakubwiye ko Ferwafa uravuga ati byo naho byanditse nakubwiye ko favorisme oya nakubwiye ko amakipe mu Rwanda urambwira ngo nawe byanditse ndabwira abaya favoriza buri gihe twabihereye kuri APR cyo gatuti hari favor yagiriwe nyine ndi warabingira nayo yakabaye ye icyo cyo kamara murabizana icyo ni twakivugiye amakipe yose sokera ngo dutegeye ko nawe byanditse ati muri nyereka urara ni dusaba twabatuti tubyihorere none ni wabiza wigizaga nkana nyine wigizaga nkana kubera uriya mukino oya ngire ngizangana ngutese ya gusa baranzura ibyo bashaka ko nubundi babikuraho nibyo bashaka ariko yakabaye byiza muri weekend dukini gusa rero ikindi kiriho rero ni ikingiki imikino y'ikipe y'uguyo izakomeza biravugwa ko noneho ngo bari kwemeza ko ubwo nubundi handi bishobora kuzashyira ko APR ishobora kuzagira ibirara ni 10 kuko nigira abakinnyi benshi mu ikipe y'igihugu bari guproposa ko rero andi makipe adafite abakinnyi mu ikipe y'igihugu bazajya bayereka gakina imikino yabo ya shampiyona uri kunyumva 14 ubwo bijyanye n'umubare nyine w'abakinnyi batatu bijyanye n'umubare batengeje n'abakinnyi batatu yewe hari ahubwo bari bugereho n'ababishaka bakaba bakomeza bakikinira kuko urumva birarane bizaba byinshi ibi bizaba byinshi polisi ntiyabura batatu ntiyababura reyo ntizababura ntizababura aperi ntizababura polisi na profita urumva ugakinisha abanyamahanga none hari igisa polisi amagara amabanga bidahuye se ngira polisi abahamagara umunyezamu urumva Christian se nazahamagara wena na Christian babi muhajiri se nawe ushaka kwa mu mutozo bona aramushyira mu rutoro basi se nazahamagara nureka nyine nabwiye ngo batatu subwo ntibagi baza sho gusita garuka yabe ndi njambara yabe ndi njambara bagusezeriza yabe ndi njambara nkubo ye champion mu byo kuri koko biramutse byo bigenze gutyo yego koko kuri ayo makipe nabyo ndabyumva ariko ikipe zirangije champion ndi fite birara ni 10 iyo yaba ari champion yako byo byo byaba bimeze bite naho muhambwire nibyo koko amakipe nayo agomba gukira ntago yakomeza guhemba abakozi bakora badaheba bahembwa badakora ariko se amakipe arakinye duririririri ikipe iragiye indi bari kumwe nayo igize ibirara ni 10
azabikina ryari cyangwa se umunani ntago byashoka ibyo byazabikina ryari nubundi hari giye yazajya kubikina ukamara amezi abiri mudaki wikana ni wigiriza we nabyo none ariko nanone cyiza yapangirwa gahunda ya horere mwege muza mukina mu ariko dore cyiza nibyo muramvuga kandi nzahura nsubiramo amakipe ni yakire mureke gukubana gukubetana na APR ngo mwizere igikombe icyambere niyo mwakinye bikarenganira kugitwara birabagora nti mubishobora ni mukirekere rero mwebwe mukine akazi kanyu karangire kuba uko amakipe yanyu mujye mwumva ko nyine kuba ariho bibahagije ibyo bikombe muri kigali none se wabaho utagerageza kandi none se nk'ibi bigiye kuba hari uruha APR bifitemo nyine nange nicyo ndi kukubwira bijyanye iyo nuko yifitiye ubushobozi yo nige niyo wabibwira ngo izakine mu kwa gatanu yazakina mu kwa gatanu kandi abantu bayo bagahembwa ubwo rero niba mwe mugiye gukina ikabigomba kugira ibirarane icyambere cyo turumvikana ko urumva ko inegalite ndabyita gute ariko nka mutanga zageragira inama police akavuga ati mugihe zihuze wowe tera champion yewe ufite abakinyi b'abanyamahanga ariko ushobora no kutayitera ikavuga iti twebwe bushobozi bwo gutegereza abacu turabufite tuzakinira kimwe n'iyindi hanyuma za zindi zikeneye zifuza gukomeza ubwo nizikomeza ariko zidatekereza igikombe cyo n'icyo nashaka kwere n'icyo nashaka gukwerekezaho ntabwo nanone wakina udatekereza igikombe none se muri izi kondisi wakina ugitekereza ariko izi ni kondisiyo zitahoraho rero none se mutangaza ibiharu ruhari APR bifitemo ntabwo turi kuvuga APR ubundi cyambere imanza utekereze ko igihe nanone ubundi ni facteur nyinshi ubundi igihe ukennye witekereza igikombe tujye tuvuga ibintu mu izina ryabyo igihe ukennye witekereza igikombe ndabajya mutagaza ntabwo nawe wese wakeneye wakora igikombe ukene nabyo tujye tubibara wowe champion iratangiye wenda umwaka nubwo banakuri destabilize nabyo reka mbyemere ariko utangiye already bije ntayo ufite ntayo ufite ntayo gutera inzuzi ni ugutera inzuzi ubwo uri butekereza igikombe cyangwa uratekereza wenda urategereza ngo nzarangize sezo nzarangize sezo ariko ntabwo niba uri ikipe ya miniya ntabwo watangira champion udatekereza igikombe none se ngiye kukubaza uretse gato mutangaza ngiye kukubaza iby'amafaranga iby'amafaranga hari n'igihe uba uyizera ntuyabona uretse Faustin yego uzuzaho n'akandi kantu ngiye kuguruke niba uri ikipe ya miniya ntabwo wakabaye utangira sezo udatekereza igikombe ongeraho n'akandi kantu uko niba uri ikipe ya miniya utakabaye utangira sezo utazi Bani Livakusoni ijya gutwara igikombe cy'umwaka ushize ntabwo yari izi kwirusha amafaranga ikipe ya Bani izindi nazo ushobora no gupanga bije izi kade force ziza hano mu Rwanda izi mpamvu ziza zikakwicira niba uri reyo ubaruti ku muryango nzabonaye ibyo ntubikureho ngo ikipe ntiyabara get correction ibyo nibyo twakubwiye ko ayo mafaranga yo ku muryango utagomba kuya abanyaburayi ibikombe bya champion yatwaye yarikize yabaga nyine yatangiye kujya ku mwanya wa mbere irimo kuba yabaga ifite abantu bayo ivuga iti abantu bacu barahari hari facteur nyinshi hano mu Rwanda zibugamira ikipe birangira gute se kuki se bitagaruka ngaho reka uzabigarure umupira ni urugamba nk'urundi ruhangana umupira urahangana za yanga zari zarapfuye zirazuka ubwo bwira amakipe ngo shaka amikoro iyo ngingo twavugaga tuzaganira mu minsi iri imbere wakuraho amikoro ariko wikwicara kuri radiyo ngo ugire inama ngo mureke gushaka igikombe ibihe twerekezamo ntabwo ari ibihe byo gutangira sezo utazi aho amafaranga yawe azagutunga muri iyo sezo azava ibihe twerekezamo muhazi utahazi gute se warakoze umushinga ufite bije uyivuze wagwa amafaranga agomba kuva byanze bikunze ugapangira niba uvuga uti mfite umufatanyabikorwa wa nka sikoro n'urugero miliyoni 200 azazima ugatangira uvuga uti mfite abandi bafatanyabikorwa miliyoni wenda 300 bazampa miliyoni 300 noneho za miliyoni zo kuri stade da tugoraguze zifate n'igice gito kizunganira ayo mafaranga wabonye mu bafatanyabikorwa rero Faustin yajya gukodesha inzu ya miliyoni azika atazaheba atafite aho azayakuraho ahembwa azika azaba hati iyo nzu wazayibamo ukazaramba ntawe bibare gutyo wayibamo se abakinyi urumva uzabahemba iki mu gihe uteganya gutsinda cyo nandi kukubwira wenda avuga uti mfite bije ya miliyoni 800 miliyoni 600 nzazikura mu bafatanyabikorwa 200 wenda nzifitanye kwanza ahubwo vuga ngo we kipe ubaka ikipe ijyanye n'ubushobozi bwawe ariko nuvuge ngo
winjiye muri champion uzi kutazayitwara cyangwa se nakuje kwicaka iyo buretse gato iyo mentalite nivamo Leicester City ntabwo arushaga mikurumani City ariko itwara igikombe buretse gato hari ibintu uri kubara gicyo chaka ni mentalite ubanza gukuramo wowe hari ibintu uri kubara aperi nta gikipe zigeze zirusha ubushobozi ariko igikombe hari imyaka yakibuze wowe hari ibintu uri kubariraho twe tutari kubariraho ntabwo turi kubara kuvuga ngo ngiyewe mfite miliyari undafite miliyoni 500 oya ahubwo miliyoni 500 n'ijana zanje miliyoni 500 ijana zanje zagira ku mutwe wabyo neza na puri mezo zose zanze n'ubwo peri zakoresha miliyari yego ngiyewe nkazakoresha miliyoni 500 miliyoni 500 ndazifite cyangwa no gutera inzuzi ahubwo umva imitekereza amakipe akwiye kugira vuga uti aperi ifite miliyari ese ndajya kugura umunyagana nk'uwo yazanye cyangwa nakwiyubakira ikipe iringaniye nkazana abanyamahanga batatu aba nayitwara igikombe biri muri ibyo nyine urumva wowe menya aho none turi kumwe wowe menya ngo menya icyo ufite ariko ntumbwire ngo mu myumvire y'ikipe izaza idashaka gutwara igikombe icyo nicyo narwanyije uguti ndi Rayon Sport niba pe igiye kugura abanyamahanga icumi oya pe Rayon Sport ni ikipe itekereza igikombe kwisi hari amakipe niyo yapfa Barcelona yarakennye irashira ariko mu mitekerezo yawe kiba ni igikombe mbere yo gutekereza igikombe banza utekereza icyo ufite hanyuma ukijyanishe no niyo mpamvu ikipe zirukana abatoza Barca mu bukene bwayo bwose yirukanye abatoza nk'umunani Barca itekereza igikombe nta kindi ikipe ikomeye ni igikombe wabangiye gutangira sezo mu mufuka nta kintu kiri none se Rayon Sport itangira mumuvuga nta kirimo umva amakosa akorwa Rayon amakosa akorwa none se nabaye abafite Rokritoma badakina amakosa akorwa buretse gato amakosa akorwa uravuze ngo ngiye kuzana abanya Senegal babiri muri axe ese nibo nyeneye cyangwa ndagira umudefenseur umwe w'umunyarwanda n'umunyamahanga wenda umwe n'abandi babiri ese ngiye kurunda abakinnyi babatakari nk'uko ngo aperi ngo yagiye muri Ghana yazanye aba bakinnyi nzanye umunyasenegal nzanye fare nganye nzanye bande ubahaye amasezerano hari abanyarwanda batagira amasezerano and balance mu kipe wowe nk'ikipe menya ngo oya nzanye aba banyasenegal kandi nzabaha amafaranga ariko nakinnye na aperi icyo nacyo bantu bagicikeho tujye tuvugisha ukuri umuntu umwe niba umuzanye reka makosa muri Rukitoma wigura abakinnyi udakeneye wakubaka ikipe iringaniye igatwara igikombe niba igikombe aragitwaye ufite abanyamahanga batatu ese urajya kuzana abanyamahanga icumi uzabasha kubahemba icyo nicyo turiho yego ariko ibindi mu mutwe n'umbwire ngo mu mutwe wa club ikomeye hazavamo igikombe ariko mukubaka iyo kipe ubanze utavuga uri kugisimbuka ubanze uvuga uti nge nazanye abanyasenegal uyitangira kubarira ngo umunsi ko tuzaba twakinye na polisi ibyo urabibara kandi none kuki se utabibara yego ngo nibwo nzaba hari ukwito icyo gihe ibyo ntabyo mvuze ibyo urabyitiranyije si byo mvuze Leonida reba bije buretse gato reba bije ufite ugiye gutangira si byo niba ari score iguhaye miliyoni ijana si ijana yego abafana baguhaye miliyoni 30 yego ijana na 30 wenda namwe nk'ubuyobozi muri yaranje muy'abaterankunga bandi twa dukampani duto duto mubonyemo nka miliyoni 30 zindi mufite miliyoni 160 ndagerageza uvuga uti dufitanye dufite 200 vuga uti muri 200 ese umborenga miliyoni 40 arakenewe cyangwa se rumogo mfite yamfashe cyangwa didiye mfite yamfashe ese nkeneye abadefenseur ba miliyoni 30 ukavuga uti ayo mafaranga ndayatera imirwi gute ku buryo butangira mu madeni ntajya mu madeni ugatangira sezo uri kiri uri kiri icyo nicyo twatangiriye buri none se gese ibyo aho ni turi kumwe ariko mu mutwe wawe ntavemo ngo ndashaka urashaka igikombe hanyuma rero next ariko uravuga ngo mu mutwe wawe ni hajye mu ngo uravuga uti ibyo urabibara nkeneye gutsinda match esheshatu kugira ngo nimura na pe nyakire nzabona aya mafaranga urugero ngo murabyapfuye sibyo musanze get correction se kwisi hari ikipe itabara get correction bare musanze yageze ku mwanya wa kangara wa gatatu urakoze mu bibare rero yaje musanze yubatse kitse musanze bafite projet yo kuvuga ngo muri recruitment policy zabo ntibarenza miliyoni enye ntibaba hose ntibaba ba gatatu polisi yaguze aba miliyoni 40 ingahe ikagenda ikabiha 8 tugende gutyo rero twakubwiraga aho turi kumwe ijana ku ijana musanze yipasha ariko ntiyigeze iribara na gate collection
naza bizaba ari yongera ibyawe urumva nicyo gikondo giteze bizaba na motivation niyo yabara get correction ntayo yabona yazibara gute sumukizaza ibyo nyana kuba ari ya nyine wewe sport impamvu bara get correction nuko izikiza yabona oya naye bibara yatsinze bidakunze ibibara nibizi bomba ni chipe ziza hura nayo zira yabarira nkaswe yubwanyu eh ni wo muyobye muyobye Lyon sport eh icyambere cyo ntiyacuruje ko nagigurisha season ticket amatike ya season ngo tuzayabona ntiza bazaza kuri uwo mukino uko bazaba bakana kumbwira ngo njyewe nzi amafaranga nzavana kubibuga kandi utaracuruje ayo matike bana ngavotse ico dushaka kubara baranga kuri abavuga ati uyu mutera ngo ugurisha jezi sibyo iyaje tugati ngenda ba miliyoni 80 ako kanya sibyo njenzi icururiza inyungu zanje nzwe nazabongera ndayo ngayo ayo 80 bahita bayabariraho nka igishoro bafite sibyo ariko era kuri stade bataguze ayo matike yako kanya ubu yabara ko bizetewe n'ibihere Rayon Sports zabirimo mutangaza bizetewe n'ibihere Rayon Sports iburayi utabaze ko esa pere bashaka kuyispanda muzahura mutangaza iyo abafana babo bakaba spanda iyi kipe yicaye buretse gato iyi kipe yicaye ikavugurura stade yayo buretse gato ikavuga iti niba ari Stamford Bridge tugiye kwigira ibihumbi 70 nuko iyo kipe iri kuviza ishaka y'amafaranga yo ku muryango ibiziko buretse gato nibikipe yiyubatse kagura abakinnyi bakomeye nuko izi kuri attracting abafana kugira ngo bazaze kuyirira ni ariyo bagura bakomeye nyine bijya bibaho nuko ni kipe burayi buretse gato ni kipe burayi muri bira barakwereka bati kipe muri seze ishize get correction yari imeze gutya uyu mwaka yaraguye kubera ko wenda ahita nitwara neza cyangwa se nitwara neza Tanzania get correction ntibarwa ntabwo bayibara ufite ikibazo mu bucuruzi posting ubundi umucuruzi tuvuge ugiye gutangira na business ntabwo nize business ukavuga ko ugiye gutangira business wenda tuvuge y'amafaranga miliyoni 10 ugomba kuba ufite miliyoni 20 ibyo urabizi uti impamvu ni yombo miliyoni 10 uzishoye muri iyo business harimo abantu bazaza bakikopesha ubwo ntubora bateganyije kandi ubwo cyagishoro deja kiba kigabanyutse no kuvuga ngo mu gihe cyagishoro cyagabanyutse wari waratangiye cya miliyoni 10 zaza iri 10 zaza muri advertisement dayiti izana amafaranga mu kanya zaza ziteguye kugutabara naya makipe yacu rero nibyo tukubwira ugomba guteganya ko nubwo utangiranye budget ingana iki hari ayandi ugomba kugira azasunika mu gihe bizaba byapfuye ayo ni ayahere ariko buretse gato niyo ubara business buretse gato utarengaho iyo uri muri business plan yawe muri market analysis uravuga ngo nzabona aba bakiriye nkuko ushobora kubabura utababona rero oya mukutababona ntabwo business ifungwa irafunze iyo babuze none se iyo wakoze business plan nabisa ntuhomba urumva niyo business yawe wari bariye miliyoni 10 ubu ufite 20 ushobora kuvura ya business yawe ufite abo wakopye urumva abatari akwishyura vubanga abakoze iki ukagira none nibyo washoye muri marketing ishobora guta ikintu cyawe gihita kimenyekana kanya ariko produit yawe igenda yinjira gake mu bantu urumva niwo mpamvu bakubwira ngo ikipe ushobora kuyitangira ukanayiganatangira meforme wenda nyuma ikazatwara neza bya bintu byawe bikanunguka sibyo ikishobora no gutangira hejuru ikongerejo ikamanuka ariko abanyaburayi ushaka kudutandukaniza n'abanyaburayi abanyaburayi begura stade nk'uko bivugaga bakayagura sibyo ba bantu bagura season ticket uwo mwaka iyo kipe yabo iyimanutse ba bantu bagenda bacika intege bayiguraga tureke season ticket Tanzania se bagura season ticket oya ariko ibya Tanzania twakubayeho iyo babibara season ticket mvuga ukuntu tugomba kuyifata muri term ya business iyi season ticket reka twere kuyifata nk'igishoro mu ikipe ahubwo tuyifate nk'inyungu ikosa rero iyo Rayon Sports ikora cyangwa se n'amakipe hano mu Rwanda ni ugufata ya get correction ukayibara nk'igishoro ugiye gushora mu ikipe kandi utarayibona fata igishoro cyawe hanyuma get correction izaba inyungu y'igishoro washoye gicyo nemera ikipe mu ntangiriro icyo nemera ikipe mu ntangiriro banza umenye ngo vite bije ingaliti urumva ngiye kuyubaka muri uyu mwaka mu buhe buryo ukavuga uti ndagura abakinnyi nzabasha kwishyura umwaka wose ariko hari naho nize amafaranga muri business ibyo urabibara uravuga uti hari kampani zama amafaranga wenda zikaba zanayo kwiba ubu nta radiyo ivuga ngo tugiye gutangira sibyo tuzahemba abantu muri ubu buryo
kampani kaba yamara meza angahe itarakwishyura aha buretse oye ubaho oye koresha terime nziza y'iradiyo uzi iradiyo zikigeza abanyabwenge atangira meza 6 nta mufatanya bikorwa afite kandi ahemba sinzi niburi kubyumva cyangwa cyane imyaka 5 akavuga ati nzaba naragaruza 5 nzaba naragaruza yo nashoye kute na business plan ye uburyo ipanze ye ariko muri icyo gihe cyose ikipe rero izi kipe si za business ibyo muri mo niki so muri mo muri tiranye ibintu muri mo muri tiranye ibintu oya oya kandi n'abyo cyo mubwira urumva niyo mpamvu nawe twakubwiye ngo banze ubare ko reba ko tubare urugero nka APR se amafaranga wendi koresha budget ibintu irazi kavuga ati dusabye ayo kuzagura abakinyi bwa mbere baguze bavuze miliyoni 300 ibyo 300 by'amadolari sibyo babiguramo abakinyi bararangiza ubwa kabiri babazamureho 600 sibyo bayo kuba kabiri bajya ku isoko sibyo ubwo rero uko bazamuka n'imishahara yabo baravuga ati iyi mishahara twahemba mu kinyi 10,000 bakavuga ati nibishoboka urumva ni nayo mpamvu tuvuga ko bakaminimiza urumva bakiyo budget yabo ihuye na sezo y'imikino y'imyaka yabo ni nayo mpamvu tuvuga tuti ayo kubibuga yapfe ntabwo bayateganya ushatse wanayiba ntabwo bayateganya no kuyiba byakoroye oya imitekerezo yape imitekerezo ya person ni ya business oya ine muri icyo bivuga ngo nta mutera nkunga dukeneye niyo kipe yonyine ku isi ya rurema yabivuze ku isi ya rurema Even na Real Madrid itabari by'abaterano azamura nimfashanyo ibyo muvuga ni foyer shifo kubera nta chip turekere chip oya buretse azamura nimfashanyo banzu bivuge azamura nimfashanyo iyi hangaye azamuye ayiya yose si umutera ngo wanditse bazamuze kumushira kugenda ndumva nkubwire Ronida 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 muri iyo mibereho yawe n'igihugu n'igihugu bwacu n'igihugu bwacu buretse gato nimwe mwazanye ibya business niba muri business buretse gato niba muri business upanga ukavuga uti muri market analysis yanjye ngiye kureba customers ukaba definisa hari abazampaya utanabizi harimo n'abazapfa ibyo nturabimenya ukavuga buretse gato uretse gato mu mwanya na ure tuvuga urugero rwa business kugira ngo tugendere mu rugero wipfa kugendera mu rugero tuya rugero tugenda ku rekana na gwe mu rugero rwa business runa tuva tu rugero ha Rwanda Revenue Authority ntagiye yicara ikavuga ngo muri uyu mwaka tuzinjiza ye irabikora ibikora ni hand target ya target uretse gato iki ha target cyangwa se wenda tuvuge ha Rwanda Revenue Authority muri abo bantu iri kubara hari business zizahombamo ariko yayabarishye sibyo hari zizahomba hari n'abacyaca zizamuka hari n'izi hari n'izi zitazasatanga uwo musoro ishobora kuzamitinga izo iyo plan bihaye nkuko batazayigeraho na club rero ni kibaho cyangwa se n'undi muntu urareba ukavuga uti customers kwikipe buratse gato kwikipe Rwanda Revenue ko ikontrola business ni business y'ubwacu ikipe nayo ikontrola byinshi Rwanda Revenue agaro business buratse gato ikipe nabikubwiye buratse gato aha buratse customers ba Rwanda Revenue Rayon Sports niba abafana bayibara urumva abafatanya bikorwa nk'uko Rwanda Revenue ivuga iti hari ama company tuzakuramo amafaranga ni za company yize zanditse ziri registered yihe Rayon Sports nayo ifite abatera nkunga bake bake bagenda bayiha amafaranga siko bimeze harimo batazayi abazayambura abazatinda kwishyura n'abatera nkunga n'abafatanya n'abafatanya bikorwa muri iyo plan ya Rayon Sports yihaye iravuga iti hari amafaranga ya Sports tubara hari amafaranga y'i Canal Plus tubara hari amafaranga amafaranga bakayabara ariko wenda nta nubwo azaza ntabwo bazayaguha kuko n'umufatanya bikorwa nyine hari ibyo kwegzija n'igihe azayaguha bitinze baba customers bawe ni baba fan uvuga uti narayabariya yangaye n'insinda match izi nizi nzahura ni iyi kipe wenda kuri iyi june ya kangahe ninjiza amafaranga get collection iyo business ni ibaho itabahoze kandi Rwanda Revenue kandi tubuze kwiyabara ikabita ya meeting yawe iyo nakoranye na Rwanda Revenue urugero tutazi nakarusha oya Rwanda Revenue ya meeting urugero rwa dushaka kugeranya wowe oya buretse Rwanda Revenue ita ya meeting ita ya aha buretse gato ita ya meeting eita buretse gato ita ya meeting ze ita gusaba inkunga hanze umwe kibaho ni handi njya kwitabaza umva hanze umva kibaho mutangaza budget yabo buretse kugira ngo budget y'igihugu ihure nibyo Rwanda Revenue babanaga bazinjiza income za Rwanda Revenue urumva leta yongera kujya gusaba inkunga ariko twemere ko haraho ya feri oya niba mpamvu twakugira ngo none iyo chipe yo yajya gusaba inkunga hey hey kandi iri gushaka ni urumva none Rwanda Revenue wavuga yo niyo yo target ya iri zizo business zanyu zitanishyura baraza bakabwira ati nimuze musibisha bino bintu byanyu turanabihurira twabaraga muri plan zacu tubarisha nabi musibishe urumva bikarangira banze udekarare werekane igihombo cyatumye amavu gihomba byose ukabyerekana kugira ngo bayikure yo business yawe urumva hanyuma reyo ntaje ku kibuga yangirite yangirite
Huko na Rwanda Revenue hari abadasora. Oya tu abadasora. Ibacamande. First impamvu twabikubwira. Ishiraho amande. Umva Leonid. Iyo udafite target ya customers. Nizi companies zayate. Iravuga iti umwaka dushobora kuzunguka abakiriya bana. Bakabi projector. Projection muri business utagira projection ni yacu. Na Rwanda ya irabikora. Imyumvire narwanyije na sibye. Leo sporo ntizaba hidatekereza igikombe. Efasa ibyongi byibihana. Mu mitekerereze yawe uhanagure kuvuga ngo reyo izaba itabara amafaranga ku muryango reyo sporo niyo kipe yonyine mu Rwanda yemerewe kubara ibyo amafaranga ku muryango kuko ibita abafana urabe buretse gatone ndabikotse twebwe icyo dushaka nuko abo bafana ba Rayon Sport baza kubibuga get correction ireke kubabara wibyita igishoro ni nk'abagenzi no kubara ni projection kuri business ura projector ukavuga uti nzabona abakiriya abana niyo mpamvu bavuga bati Rayon Sport nuwayigura uwayigura icyo yakora ni igiki nugushoramo amafaranga ye hanyuma agakora ibishoboka byose byatira